amahoro bakunzi b'ibiganiro bakurikira channel zacu Hussein Ukuri, aho ibiganiro byacu nyine tubicisha haba ibyo mu nyandiko ndetse n'ibiganiro bisanzwe, haba ibyo tubagezaho mu buryo bw'ijwi ndetse no mu buryo bw'inyandiko. Ibyo byose tubibagezaho dukoresheje imbuga zacu Hussein Ukuri. Ugiye ahantu hose ku mbuga zawe ukandikamo Hussein Ukuri nuko twitwa, kandi tubasezeranya ibyiza igihe cyose tuzaba tugikoresha izo mbuga. Turi gushyiramo imbaraga zikomeye cyane, turi gushaka timu ngari izaza ibidufashamo. Ntabwo turyamye, ntabwo turimo kuba hari ibindi duhugiyemo bidafite umumaro, ahubwo ni iby'umumaro gusa. Urumva twababwiye mu biganiro byacu byatashye, ariko ubwo umuntu nyine utaba kuri izi mbuga zacu, utaza muri aya meza y'ibiganiro, twongeyemo ikiganiro Star Forum, umuntu ushobora kuba atari muri aya meza y'ibiganiro dushobora kumushishikariza no kubikurikirana. Ariko nanone mbere y'uko dukomeza n'ameza yacu y'ibiganiro, reka dushyiremo icyo twakwita nka publicité y'ikiganiro, kugira ngo turebe uburyo tubagezaho ibintu binoze kandi byiza inshallah. yacu ni mukora turabasiranenge kuko nitugira intege. Wibuke ko Nyagasani yavuze ngo uzakomanga izakingura, turakomanze Imana. Star Forum, Hussein Ukuri. Ni Inzina Trick bafite imitaka arango twahazi baba bazatukumbura ntakikora baka tunina stiti ngo rukuba lasta birengagije kuba twisimbata tuva mu gicaka ngo dora bataka tudeni kuvara nka sasa kabaka nk'abatami biguruka. Ni Inzina Trick bafite imitaka. Hussein Ukuri. Ubu nibwo nyibona ko ubuzima ari uruziga, waba wihemuka nyuma bizakugaruka. Wowe ufite ubona hasi nk'ubari naha, gerageza uhinduke isi itararimbuka. Haha, hari abashaka amagana bagapusha amagara, hari n'abapfimiya bagapfa igasigara. Yego soto zicamo nyuma bikanarangira, nshuti zikagaruka kuko bakunda abakize. Iyo ukize baraza, mu byago ukababura, mu byishimo bakuzura, bene abo nitwuzura makavera indanzura. Kurikira ikiganiro Star Forum kuri Hussein Ukuri buri wa gatandatu saa 2 zuzuye. Tujye duhurira kuri ano meza. Star Forum, Hussein Ukuri. This my channel Hussein Ukuri. Hussein Ukuri. Waba ufite inzozi zo kugura ikibanza, kugura inzu ndetse n'imitungo itimukanwa yose, gana Ukuri Real Estate Agent. Turagufasha kukurangira aho wagura ikibanza cyiza kandi ku giciro cyiza. Amazu y'ubwoko bwose, dukorera mu karere ka Rwamagana, mu mirenge yose. Waba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo, twandikire kuri iyo nimero iri muri screen zawe. Ushaka icyitonderwa, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri Rwotamasimbi, aho hose turagufasha. Tuguhuza n'ugura ndetse tukabahuza n'ugurisha. Ibi byose tubikora ku giciro gitoya. Tubaha ubwisanzure mu kumvikana ku giciro cy'icyo kibanza cyangwa se cy'uwo mutungo utimukanwa. Icyo mwumvikanyeho natwe tukaba aricyo tugenderaho. Ibi byose tubikora dukoresheje ukuri ndetse n'ubunyangamugayo, ubunyamwuga. Ukuri Real Estate Agent, turahari ku bwanyu. Ngaho ni mu dutume turatumikire. Niba ufite ikibanza, inzu ugurisha, twandikire none aha ngaha. Ntugire impungenge aho waba uri hose, twabitekerejeho. Haba i Rwotamasimbi, ubwo ndavuga aba diaspora muri rusange, tugutumikire kuko turi abanyakuri. Turabahuza n'umuguzi ndetse n'umugurisha. Hamagara izo nimero none aha ngaha. Ukuri Real Estate, turahari ku bwanyu. Watwandikira ku mbuga zacu Hussein Ukuri, kuri YouTube channel yacu, TikTok, WhatsApp ndetse na Facebook. Twitter yahindutse X, aho tuba tuhabaye, Instagram tutahibagiwe. Ibi byose tubikora ku bwanyu kandi tubikora kinyamwuga. Ukuri Real Estate Agent, big dreams in world. Nyuma y'iki kirango rero, reka tugaruke muri studio zacu, aho tugiye kubagezaho amakuru y'ibyamamare mu kiganiro Star Forum. Twabasezeranyije ko ari ikiganiro kizaba kibanda ku myidagaduro cyane, tukizana mu meza y'ibiganiro rero tunakita izina n'ubundi ndetse tunashyiramo na segment. Hari ibintu njye nsobanura mu bisobanukirwa, ariko nyine
ubwo ni ukwihangana. Hari agasegment nashyizemo kavuga ngo joke to the street, ako joke to the street kakaba ari akantu kazaza kazana nyine mu kiganiro cyacu, kubera ko joke to the street izaba ari umwanya wundi mu kiganiro. Joke to the street kizakiza ari ikiganiro cyunganira Star Forum, kuko Star Forum hazaba harimo ibisata byinshi, ubwo hazazamo na joke to the street, niko bisobanuka cyangwa se nakuna nabisobanura. Hanyuma ikiganiro cyacu kikaba cyaratangiye gushyirwa ku mbuga zacu zigiye zitandukanye. Hussein ukuri kuri TikTok turabareba cyane abantu muri no kwisha imbuga zirimo na TikTok. Nabonye muri benshi video iherukaho yangiye gupushingwa cyane, igeze mu bihumbi hafi ibihumbi 7,700 imitima cyangwa se amahatimi yandi bagiye batanga kuri TikTok, murabizi kundusha, naho bimajije kuba muri za magana. Mujyeho murebe kuri Hussein ukuri. Hanyuma rero twebwe twikamereza ikiganiro cyacu Star Forum rero cyari ikiganiro buriya ubundi cyakorwaga n'abagabo, twaraberetse nubwo harimo bamwe batajemo. Star Forum rero harimo nk'uwo twakwita bindi noho no ako bindi no koza Star Forum cyangwa ndi kubeshya, ariko Siaka Mulemba yari hari mu ikote ry'imvura yaguye ku gicurane cye. Siaka Mulemba ndamureba cyane, yabaga arwaye ibicurane igihe cyose mbanza. Siaka Mulemba, urumva Star Forum harimo ibisata byinshi ku buryo turimo kwibuka nyine no kuba harimo n'igisata cya sinema. Tuzabazanira sinema ubundi ntabwo ndi bwarenga ahangaha. Sinema ndashaka kubasogongeza. Hari filime mwarebye ya Yanga, mujye kuyishaka mirebe, ni Inshinwa, avuga ngo kwa Myasiro. Hari filime nyinshi yagiye asobanura avugamo kwa Myasiro. Reka tubasogongeze ubundi kwa Myasiro ni ubundi byaje gute mu kiganiro Star Forum. Reka tubazanire kwa Myasiro, twereke na Myasiro Yanga yajyaga avuga, ndetse Myasiro n'ibyabakora. Star Forum nukavana rushinge, kubera ko uri kumwe n'intyoza mu bintu byose. Niba ari Star Forum ni amakuru y'imyidagaduro, ubwo turayabahereza kandi kuri Hussein ukuri, kandi ari nawe kwihera amakuru. Umuvuduko wacu ugendera kuri 5G na nimero zacu kugira ngo tuzazivuge muzifate bari intambara, kubera ko hari igihe umuntu nyine abakurenzeho urutambwe. Ariko reka joke to the city tutayizana hakiri kare. Joke to the city dushaka kutayisanga mu kiganiro ya Star Forum, kandi ntabwo iminota 10 ya mbere ubundi tugomba kuyiha ibyo ngibyo, kubera ko dufite ibintu byinshi cyane tugomba kuvugaho. Noneho reka mbereka kwa Myasiro, mbereke na Myasiro wari we Yanga yajyaga avuga muri filime. Ni mu gisata cy'imyidagaduro, ariko nanone tukazanamo na sinema rero. uyu twagarutse kuri Yanga uburyo ajya agasobanura, ariko ntabwo tugashyiremo amajwi ndetse n'amashusho ye, kubera ko baduha copyright, kandi gusa n'ukuri ntabwo dushaka ko iyo yazima. Hari channel zanjye zagiye zizima cyane. Mu kiganiro Joke to the Street uyu munsi dufite akana kari bwaze kutubyinira indirimbo ya His Excellence, ariko turaza no kubazanira amakuru muri showbiz. Uyu munsi nta kindi kiri kuvugwa uretse ko hari kuvugwa miti na His Excellence na RMC, ubwo n'umuryango w'Islamu mu Rwanda ndetse n'abayisilamu bose muri rusange. Nibwo iyi minsi rero nabwo tuvuye muri ibyo bikorwa, ariko reka tuba tubashyiramo no kwa Myasiro. Dufitiye byinshi ku meza rero. Star Forum ni ikiganiro gitangiranye imbaraga zikomeye cyane, ariko reka tujye tubireka nyine ko tugiye mu bintu bya nyabyo. Hanyuma reka nkiremo kwa Myasiro tunaco tunigendera nyine. Uyu munsi ni mu gisata cya sinema, kugira ngo sinema tuyiviraho rimwe. Nkuko tubibabwiye rero, reka Myasiro tumuvugaho umunota umwe byibura. Uwo munota umwe urabahagije kugira ngo muhite mwibuka Myasiro wari we. Myasiro rero ni uwo nguwo twashyizeho akantu k'umutuku urimo kubona imbere ye. Buriya aba yaje guhaha icyo nakwita nk'inyama. Abantu bajyaga banamubeshyira ko yaba acuruza imbwa, ubwo urumva ko barabeshya. Aha ni kwibagiro rero, aba yaje gushaka inyama zo kujya gupiga ubugari. Ubwo bugari burazwi cyane aho n'ubu ngubu kwa Myasiro. Rero kwa Myasiro ni ahantu hari mu mateka nyine, muri filimi za Yanga akunda kumuvuga cyane. Myasiro rero nta wundi n'uyu nguyu mwajyaga mwumva. Aha ni mu gisata cya sinema rero. Ubwo yo tuba dufite umunota umwe cyangwa se amasegonda makeya cyane kuri sinema, kubera ko ntabwo turabona umwanya wo gushyiraho nyine ibiganiro bigiye bitandukanye bitewe n'impamvu runaka. Ari uburyo nyine ubushobozi bw'ibikoresho byacu ari hatari, ariko reka twerekeye mu kiganiro Star Forum.
twe rero tuba tuguruka umuvuduko ni wa 4G ariko uyu munsi noneho turi kuri 5G ariko tumaze n'iminsi twaragiye kuri 5G urumva na internet yacu umva ukuntu isigaye igenda ishusho ryacu muri kurira ko riri gutwika ubwo byaga bikunda rero dusigaye dukorana n'abafatanyabikorwa beza kandi bizewe tunabashishikariza nyine kujya mukurikira ibiganiro byacu kuri channel zacu none ikintu Star Forum ariko muri kumva ukuntu hari igihe ndi kuza mu ijwi ry'abanyamakuru bamwe na bamwe mugiye muzi ndibuze ngo ndikina gusa twari twababwiye ko uyu munsi turi bwaze kubasobanurira ku kijyanye n'ikijyanye n'iki ko twari twavuze ko ku bintu byinshi uyu munsi ariko turi bwagaruka ku bintu byinshi noneho by'akarusho rero uyu munsi dufite amakuru yo muri showbiz imihanda nta kindi kiri kuvugwa imihanda harimo kuvugwa miti yabaye y'Abayisilamu mu Rwanda ndetse na His Excellency rero yari yahuye n'Abayisilamu muri Kigali Arena ubundi ngiye mvuga nyuma mu kiganiro Star Forum tubazaniyemo n'amakuru ya showbiz ubundi n'abakoreye documentaire igaragaza ibibazo byose byasabwe kiriya gihe narabifashe ngiye indeba kure yanjye bikora neza narababwiye ngo muze kumeza ibiganiro twicare tuganire muramakanira bamwe na bamwe barabyemera abandi bagenda baza gake gake bacumbagira ariko tubibutse yuko nyine yuje nyine ahangaha kuri Hussein ukuri twandika n'abasakuje ntabwo ibishuri ryacu nyine rizamo inkandagira bitabo tuba dushaka nyine umuntu ukurikira ijambo ku rindi hanyuma akajya muri comment akandika akabaza cyangwa se agaca inbox kuri WhatsApp akabaza aho atumvishije neza cyangwa se akajya kuri Facebook Hussein Shahid akabaza cyangwa se akajya kuri TikTok twabwiye ko tumajije kwagura ibikorwa harimo amavideo mujye kureba ziri kurebwa cyane ziri kwihuta cyane Instagram ndi kubona aba followers bagenda bamfollowinga ariko nanone rimwe mutajya mubona follow back ntimukagira ngo ni ubugome bundi kubera ko kugira ngo nyine mfata umwanya nyine ngiye kuba na kurogoshora imbuga ngo nzikobaganye cyane mfite umwanya mukeya wo kwirasa kuri YouTube nkajya kureba kuri TikTok kuba yaramutse nkajya kureba kuri Facebook aho hose mfite abantu byiba ntabwo nabura nk'abantu batatu byibura tuganira kandi nkabasubiza ubwo urumva byanga bikunze rero imboga zanjye zirakora ariko nanone kuba nagusubiza ngo umwe follow back ntabwo wayifata nk'ubugome kubera ko nanjye nyine iyo ndiho nyine mba ndi kureba ngo ese bimeze bite ejo nakora iki ese video bakunze ni iyihe nakongeraho iki kugira ngo nyine ibintu tubikore kinyamwuga haba hagomba kubaho nyine no kubura umwanya cyane rero nanjye nuko biba bimeze nk'ubu ngubu wenda ejo bundi nari ndi live ndi kureba ikiganiro ndi gusesengura ibintu byabereye muri cya kiganiro ariko reka tunakirasaho reka tunarasa kuri iriya miti yabaye ako ntabwo ari miti y'inyama muri iri shuri nababwiye ngo iyo umuntu asakoje turamuhana kubera ko ishuri ryacu disipurine niyo ya mbere ubwo ari ukuntu umuntu avuga ngo miti ugashaka kuzanaho ngo ubwo ni abantu babandi nyine batumva kimwe ibintu noneho ubu ngubu cyokora reka bakumbuze ibiganiro byanjye nagiye nkora bwa mbere mwabonye yuko nanasubiye mu biganiro byanjye nkabazaniye ibiganiro bya bindi mwari mwaribagiwe ikiganiro nabazaniye urumva hari ikiganiro nabahaye ndi kubasharinga cyane mu gihe mukirebe ni ikiganiro nakoze inkuru ivuga ngo ayoboresha Quran His Excellency ayoboresha Quran ndandika hehe ndandika kuri tayito y'inkuru ariko n'usoro no nongera mu cya kiganiro hanyuma no nandikaho ijambo ngo ubuhanuzi mujye kuri thumbnail yanjye iki kiganiro ndumva kino go streaming live kuko twakibutse tukigarura byari bimeze nk'ubuhanuzi navuzemo ibintu byinshi cyane abantu biba kuri iki kiganiro kikarangira nanashyizeho ko nyine mu bantu nagisangije nabwiye ko ugomba kukira bakakirangiza kuko iki kiganiro harimo n'ibintu byose ko nagiye bikomangaho bika rwose nagakomangaho ko navuze n'ibya Iran na Israel na Amerika nabivuzeho kandi bitaranaba urumva hashize icyo kiganiro kimaze hafi amezi 8 kugeza ku 9
uyu munsi rero ntabwo naba ibyo bintu narabivuze wenda narabibonye ariko rimwe na rimwe ntitubabwiye ko nyine umuntu ashobora kwimajina bitewe n'ubwenge Imana yamuhaye ugasanga ikintu yimajinye nicyo nimukabipinge rero niyo mpamvu twari tunahitiye kuri izi nkuru ziri kuvuga ku mbuga nkoranyambaga ariko mbere y'uko ngewe nanakomeza ikiganiro cyanjye Star Forum reka mbanze mbashyiriremo ngewe icyifuzo cy'umukobwa nanjye uyu mukobwa naramushyigikiye cyane ako ni umudamu yaranabyivugiye ni umudamu reka dushyiremo ijwi rye uyu mudamu ngewe yaranshimishije ku buryo uyu munsi nyine ndakomereza ku magambo yavuze hanyuma ngaruka no mu kiganiro Star Forum reka twumve iki cyifuzo yahaye His Excellency. Turasaba RMC ko yashyiraho urubuga website ya RMC aho ibintu byose bigaragara very clearly tukamenya ngo komite ni iyi ngiyi nk'umugazanga ndi umudamu ariko ntabwo nzi ninde ushinzwe abadamu muri RMC hari abantu batazi ninde ushinzwe urubyiruko turifuza ko mu bidushiraho bikagaragara tukamenya hano hari abayisilamu bazi ikoranabuhanga sibyo babikora mu bahembe cyangwa ntimubahembe dukora n'Imana tubone ngo porogaramu ziri gukorwa ni izi ngizi gahunda iri gukorwa ni iyi ngiyi kugira ngo babeho nk'uko Your Excellency mukunda kubivuga bivuga rwose birumvikana ndetse abantu mukajya mubona aho mutangira ibitekerezo kugira ngo ubuyobozi burabyumva icyanyuma nashaka kuvuga nk'uko mu bice by'igitekerezo twashaka gusaba nk'uko mu Rwanda hari gahunda za leta habaho na private sector RMC twemerere muduhe amategeko tugenderaho niba dukoze ikintu cyane kijyanye na Islam yaba ari education yaba ari business yaba ari ubuhinzi yaba ari ubworozi mutubwire ngo amategeko ni aya ngaya ariko mutwemerano bafite ibitekerezo babikore RMC without taking over kugira ngo natwe dukontribuye mu kubaka igihugu. birasobanutse rwose mfite ibyifuzo bibiri bito cyane. komeza Your Excellency hari ikintu kitubabaza cyane wenda nuko tutasobanukiwe mwanadufasha rwose the call to prayer ya mu gitondo iratubabaza kuba yaravuyeho harimo iki azana kuriya bahamagara abantu ngo bajye gusenga ntabwo bikibaho mu gitondo ntabwo bibaho Your Excellency turabemera ko ibyo biroroshye kubisuzuma nabyo bikari indangagaciro z'umunyarwanda na kirazira bya kinyarwanda naho bitanenja Islam ahubwo Islam inarenzaho turabemera ko muduhaye urubuga Islam ni ukuri zadufasha ari mu kugira isuku ari gukora business neza ari kwita ku baturage there's accountability n'ibintu bisobanutse strategies zikora neza turasaba muduhe urubuga nk'uko mwaraduhaye RMC nayo iduhe urubuga bararufite rwose mufite biriya wari ukwiye kumumenya ariko afite ibitekerezo bishobora gufasha kubaka nyuma y'uyu mukobwa rero nta kindi nyine twashaka nyine gusesengura byanga bikunda buriya hari ibintu byinshi buriya byo kwishimira uyu mukobwa cyangwa se uyu mushiki wacu agarutseho ndetse sori ni umumama yanabyivugiye ko ari umudamu urumva hari ibintu byinshi asobanuye avuze asabye ariko noneho ibintu hafi ya byose asorejeho nta gihe na kimwe abantu nyine kenshi tutabivuze mu biganiro buriya impamvu dukora ibishoboka byose nyine tukaba dukora icyasabwa cyose kugira ngo umuyisilamu abe yagerwaho n'amakuru nta kindi nyine twabonye ko nyine abayisilamu hari igihe twagize nyine tumera nk'aho wagira ngo turi imfubyi ku buryo no kwitwa umuyisilamu wumvaga biguteye ipfunwe uyu munsi rero ni iby'agaciro uyu munsi isilamu ahantu hose urahagera ugasanga nyine hari uburyo nyine iryo jwi ririmo kugenda nyine hari ukuntu rizwi ubundi hari igihe twagezemo
umuntu akajya yambara ikanzu wacana ukavuga ngo dore Al-Shabaab iratambutse cyangwa dore intagondwa iratambutse. Ariko uyu munsi His Excellence nawe araza imbere y'abo bantu maze akababwira yuko bari kumwe bifatanyije mu byose bigiye bitandukanye. Urumva umusanzu igihugu kirawuduha, abaturage bamaze kutwemera ibindi byinshi. Rero urumva ni byo gushimira. Urumva nkanjye Hussein buriya iki kiganiro ndi kugikora nta kindi kintu cy'inyungu kenshi baranagamira no kujya dusangira amakuru. Nabasangije ibiganiro byanjye nakoze bwa mbere, ibi byose najyaga mbivuga mu biganiro byanjye, mvuga ati ariko gute Islam tutaza ngo dufatikanye dushyire hamwe ibintu byose tubishyire ku murongo hanyuma twe tuganire. His Excellence yanabigarutse aravuga ati abayisilamu timwagakwiye kuba mwicara mugafata ibibazo byanyu mukabiganiraho mbere yuko twebwe tubyinjiramo. Ati cyane cyane yuko rwose n'ubusiramu kuva na kera hari ibintu bya kirazira indangagaciro Islam izwiho, hari n'ibikorwa bibi tujye twijandikamo. Ijambo Islam binasobanura amahoro. Rero ni ijambo twebwe twahawe impano yo kuba wenda twaravukiye no muri iryo dini, ni iby'agaciro tunabishimira Imana. Ariko uyu munsi twakabaye dushimira uriya mama yabajije ikibazo ngewe nanjye nyine iyo nza kuba mfite uburyo bwo guhagarara imbere ya His Excellence n'uyu munsi nyine wenda nkamuhagarara imbere kubera ko wenda ntabwo mba ngo ntibyashoboka, cyane cyane yuko nyine hari nabo bishobokera kandi tubona nyine ni bene wacu, ni bakuru bacu, ni barumuna bacu, ni bashiki bacu, ni ba papa bacu bagenda imbere y'umukuru w'igihugu bakamuvugisha, natwe birashoboka twese. Rero niyo mpamvu uzakabya inzozi zose zo kugera imbere y'umuntu ukomeye ntazigera ajya kuvuga amanjwa ngo ajye kuvuga ibintu bitagenda neza, kandi hari ibigenda neza buri munsi tugenda tubona. Niyo mpamvu rero yatubwiye nyine ko tugomba nyine gushyira hamwe, n'ubundi bwo ni bwa bumwe yagiye agarukaho. Nanjye byanteye gusubira mu biganiro byanjye ntangira kubona ibintu nahereye ku munota wa mbere n'ubundi mvuga biri kugenda bigerwaho. Ariko nanone tunashimira nyakubahwa mufti w'u Rwanda kabisa, indabyo ze nawe reka tuzimuhe kubera ko hari ibintu byinshi yagiye ashyira ku murongo, cyane cyane yuko rwose yaturebeye kure akaduha umusaza tukisanzurana mu nyubako nziza hano mu Rwanda, Kigali Arena. Ewana iriya arena abantu batayizi ni hafi neza na stade Amahoro hano, cyangwa se stade Amahoro hano stade Amahoro Remera, niho ndumva ku muntu utazi kuri arena naho ngaho hafi nyine neza umanuka umuhanda ujya ku Gisimenti, ndetse uri kuzamuka umuhanda uva mu Gihogere ahantu kuva kera mwajyaga mwumva bitaga ngo ni izina riranye bagiye muri quartier kabisa y'Iremera hariya bita mu Migina. Mu Migina aho ngaho rero uri kuzamuka uvayo ngo abantu baturukaga iyo ngiyo mu Gihogere baciye hariya baza muri Kigali Arena kureba umukuru w'igihugu kugira ngo bamubaze bimwe mu bibazo bifuza kumubaza. Ariko njyewe nanjye nza kuhaba nibyo ndimo kuvuga, nanjye nari kubaza kimwe mu bibazo nagarukaho none ahangaha. His Excellence akivuga ijambo ngo imbuga ngo zirahari ngo twahuriraho tukaganira nyine kugira ngo ibibazo wenda n'ibindi, reka ariko mbaze nshyiremo iri jwi tureba ibyo His Excellence yasabye RMC, hanyuma nanjye ndaza ngomerezaho none ababwira njyewe icyifuzo cyanjye muri rusange. Icyanyuma nashaka kuvuga nk'uko mu bizo by'igitekerezo twashaka gusaba nk'uko mu Rwanda habaho gahunda za leta habaho na private sector, RMC twemerere umuduha amategeko tugenderaho niba dukoze ikintu cyane kijyanye na Islam, yaba ari education, yaba ari business, yaba ari ubuhinzi, yaba ari ubworozi, mutubwire ngo amategeko ni aya ngaya, ariko mutwemerano bafite ibitekerezo babikore RMC without taking over, kugira ngo natwe dukontribue mu kubaka igihugu. Birasobanutse rwose. Mfite ibyifuzo bibiri bito cyane. Komeza. Your Excellency, hari ikintu kitubabaza cyane wenda nuko tutasobanukiwe mwadufasha rwose. The call to prayer ya mu gitondo iratubabaza ko yaravuyeho. Adana kuriya bahamagara abantu ngo bajye gusenga ntabwo bikibaho mu gitondo. Ntabwo bibaho.
wenda reka dusoreze ahangaha. Buriya rero impamvu navugaga ibi byose nta yindi turi kwerekeza ku minota nyuma y'ikiganiro cyacu. Urumva nanjye nari ndimo kubabwira ngo ngiye kuba nagira igitekerezo ndetse n'inyunganizi nanjye natanga ku kijyanye no kuba twakubaka n'ubundi sosiyete nyarwanda, ariko cyane cyane tuba abayisilamu b'intangarugero batanga urugero rwiza, cyane cyane ko twebwe nyine turi ku ruhembe rwo kuba turi abantu baririmba cyane amahoro, asalamu asalamu asalamu. Twakwiye nyine kuba turi no bambere mu gutanga ayo mahoro. Rero ari niyo mpamvu mu minota ya nyuma rero reka mbanze mite mvuga aka kantu nakibagiwe. Reka mbanze mbereka no mashusho mubanze muyarebeho gakeya. N'amashusho nina nayabona muraza kwihangana, ariko ni amashusho abasaza barimo kubyina imbyino zira n'imbyino zanunguye nanjye. Ubundi narimenyereye gukubita amarika n'ibindi byinshi, ariko nanjye ubundi baranunguye. Hari rero abantu bashobora kuza uyu munsi no muri yandererwamo yo kunenganenga iyi mvugo zitari nziza bakoresha n'ibindi byinshi, mukumva batangiye kuza noneho bya bintu ngo twabonye nk'ibibazo, ibintu byose byiza byabereye hariya tubirondoguye. Ntabwo hano twabivuga mu kiganiro kimwe, tuzakora ibiganiro byinshi tugenda tuvuga ku kintu cyagiye kiba ikintu ku kindi uko byagiye bigenda muri arena, ngo abantu mwe muzi ko nariyo ngo nahari ngo n'ibiki byose. Ariko ngewe niyo mpamvu nkora ikiganiro cya nyuma. Ngewe ubundi mu nkuru zose mujye mumenya ko nkora ibiganiro nyuma, kuko imbanje mu busesenguzi bwimbitse. Mujye munakurikira ubusesenguzi bw'abantu basesengura ibisesenguwe by'abantu basese. Rero ikiganiro cyacu tuba tugiramo na joke, ariko joke to the secret uyu munsi akantu turi bwaganira dusoza iminota ya nyuma nyine ndaje karacyari ibanga. Rero ikiganiro cyacu cyaje umwanya mutoya, niyo mpamvu turi kwirukanka. Ni iminota 30, iyo turengejeho ni mike cyane, ariko ntabwo twakora iminota yose, dukora 30 yonyine, ariko turengejeho ntabwo yarenga 3. Ariyo mpamvu turi kwita cyane ku muvuduko wa 5G. Ariko nanone ibyo ndimo kuvuga nyine kari akazi kikajemo nyine bakabyinira His Excellency, ukabona ni ibintu biryoshye, bagakomerwa n'amashyi. Hatazagira abantu babyitwaza ngo idini w'Islamu, ngo noneho ngo reba ngo babasufi ngo n'ibindi. Mwumva abo bantu mujye mubabwira yuko rwose twe turi mu mahoro kandi turimo kubaka idini w'Islamu. Reka tudashiremo ako ka video keza nyine k'abasaza bari barimo kushimisha abayobozi bari bateraniye muri iriya nyubako ya Kigali Arena. Reka mbanze mbashyiremo ayo mashusho, nyuma yaho turaza dukomeza n'ikiganiro cyacu. Uyu munsi dufite rero Doctor ku minota ya nyuma, hanyuma tunabashyiriremo igisomo cyiza cyane turi bwabagezeho ndetse cyasomwe na Hussein Wukuri. Reka rero mbanze mbashyiramo ayo mashusho, hanyuma tuze tunayavuga gakeya twinjira mu minota yacu ya nyuma Doctor hanyuma tunashyira icyo gisomo. Ameza yacu ibiganiro tuyejeje gutyo, ariko n'ubundi twe turi mu kiganiro Star Forum. Reka mbanze mbashyiremo ayo mashusho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Iminota itubanye mikeya, twe dufite umwanya muto cyane, tubafite ibisata byinshi muri kiganiro, ariko nyine kuba iminota bari mikeya nyine kirangira nyine tukigishaka, kubera ko iminota twihaye bari mikeya. Urumva iminota twihaye ndumva turi bwarenzeho iminota 3 yonyine. 3 rero twe tubafitiye ndetse haba ubusabe twari kugeza kuri His Excellency, ariko ni nko kunganira, ariko tubisaho ku ntego ko navuze ko ndi bwagaruka nanjye ibyo nanjye nakwifuza nkanjye Hussein, ariko nanjye reka nshumangire ibya mushiki wacu kugira ngo nyine biriya nibimara gushyirwa mu bikorwa n'ibindi bizagenda bigenda neza inshallah kabisa. Ka karirimbo tunamushukuru mashallah ako kantu abantu bakumvishije mu ndirimbo buriya kuba umuntu yakora dawa ashobora
gukorana wa mu nzira zose. Rero nanone kuba hari kariya kantu kacamo gasusurutsa abantu barahagwa bakajya muri mudu, ikiganiro kibereye muri ya nyubako kikagenda neza, ni iby'agaciro. Rero mu by'ukuri rero nashimiraga nyakubahwa nanone uyoboye umuryango wose mu Rwanda, nyakubahwa mufti w'u Rwanda, uyoboye rwose n'umuryango neza, urabona ko arimo kugeza ku ntego abayisilamu ibyo bamusabye, kandi nawe yabemereye ko azabibagezaho byose. Burya iyo umukuru wanyu abagiriye ku mukuru w'igihugu akamusaba, ndabyibuka ejo bundi nibwo yatangaga ubwo busabe mu gihe cyo gutwara amabani, iki gihe bari mu nama y'igihugu y'imishyikirano, natwe duhagararirwa rero n'umuyobozi, kandi none akaba ari n'umuyobozi w'amadini. Kandi mujya mukibuka se ko ari umuyobozi w'amadini hano mu Rwanda. Rero ikiganiro cyacu biracyatubangamira kubera karaga gato, ariko tuzagenda twongeza uko ikoranabuhanga ryacu rizagenda ritera imbere insha Allah. Rero ubwo ngubwo ngiye ubwanjye message yanjye ngiye gutanga n'ubundi nayitane n'iyuriya mu mama, uriya mama nawe rero Imana imwongerere ibyiza, ariko nanone tunasabira abayobozi bacu kandi mufti w'u Rwanda kabisa, cya gikorwa yatekereje kikagendera neza kuriya byari by'agaciro, nubwo twebwe twari kundeba kure yacu twibereye kure. Niyo mpamvu tunavuga nyuma nyine twebwe tuvuga ibintu twabanje gusesengura, niyo mpamvu twebwe mu biganiro byacu n'ubusesenguzi. Niba izi mbuga narazijeho imyaka 12 ngangiza imyaka hafi 40, ubwo urumva byanga bikunda nyine turi kuba turi kwinjoyinga natwe experience, amakuru yacu tuyacisha aha ngaha, kandi inshallah tuyarebane twese, turayakurikirane twese. Rero amagambo yanjye n'ubundi ya nyuma mu kiganiro ntabwo ari hano ku isi, ni mu kiganiro. Reka tuyasoreze kuri Joke to the Street. Joke to the Street uyu munsi dufite iki? Joke to the Street uyu munsi tubafitiye iyi nkuru iratangaje. Reka tuyibabwire cyangwa se reka tuyibagezeho wenda none aha ngaha kubera ko iminota igiye kuturangirana. Reka tubashyiremo iki gisomo cyasomwe na Hussein w'ukuri, hanyuma ubundi nyuma yaho turaza dusesengura iby'iki gisomo inshallah. Reka tubanze tuze tubashyiremo iki gisomo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala inni abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. nk'uko twabasezeranyije rero twebwe ntabwo tujya tubeshya. Joke to the Street rero ahangaha uyu munsi turi kujokinga noneho kuki rero urumva ntabwo dusoreza kuri joke bitewe n'uko tumaze gusomerwa imwe mu mirongo ya Qur'ani ndetse inasobanuye mu Kinyarwanda. Ibyo ngibyo byose rero nagira ngo nzi noneho tubiganireho, ariko twirinze kujya muri blague cyane. Murabona iminota igeze ku musozo. Blague rero y'uyu munsi Joke to the Street, iyi mihanda nta kindi kintu kirimo uretse kuvuga nyine kijyanye na meeting yabaye His Excellency ahura n'Abayisilamu muri Kigali Arena.
Arena. Ibyo ngibyo rero nibyo byari biri imihanda cyane cyane, ariko nanone abantu benshi bagarutse ku gisomo cyasomwe kirimo ubuhanga bwinshi cyane. Rero buriya akenshi iyo ibirori nk'ibi ngibi byabaye nkicara ku meza y'ibiganiro, nanjye mbashyiriramo nyine akenshi ishusho y'uwo munsi uko ibiteye, niyo mpamvu nanjye nza nyuma rero nkaza nkusanya byose mukabimenya mu kiganiro kimwe, cyane cyane nk'ikiganiro uyu munsi twari turi gukoraho Star Forum. Rero iri kiganiro dusoje uku nguku, reka nsuhuze mu masegonda nyuma inshuti zanjye zirimo abanyamakuru bagiye batandukanye ndetse dukorera ku bitangazamakuru twese, YouTube Cartels ndetse n'ibindi byose tugiye dukoresha ku mbuga zacu zigiye zitandukanye. Rero dukunze kuduflowinga Hussein Ukuri kuri platform zacu zose, kereka kuri Facebook ni Hussein Shahida, ariko ahandi hose ni Hussein Ukuri, izindi mbuga zose dukoresha. Rero reka tubasigire izi mikoro, ariko nanone tubabwire ko ikiganiro Star Forum nakagaruka uyu munsi. Rero twe turi kubaha sample ikiganiro cyacu nuko kizaba kiba giteye, urumva ni imbaraga nyinshi ndetse ni ukwigomwa byinshi, ariko reka tubasezereho nanone tubifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana, tubifuriza ibyiza bituruka kuri yo. Kandi ikindi nk'uko twabibonye mu gisomo cyatambutse kiriya gihe, uriya munsi ni igisomo cyiza, aho umwe mu bashehe ba hano mu Rwanda yasomye muri zimwe muri aya rero zikunda gukoreshwa cyane cyane kuri hutuba cyangwa se no mu bindi bikorwa byinshi, ariko bifite aho bihuriye na Islam. Rero reka nanone mu minota yanjye nyuma n'ubundi mba nihaye nanone nsoze nisuhuriza abashuti banjye hariya muri Al-Mubashirina. Rero ni itsinda rigizwe n'urubyiruko rw'abayisilamu hano i Rwamagana. Urubyiruko rero rwiyemeje gukora ibikorwa byiza, harimo no gusura abarwayi buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi. Akenshi habaho kugemura, rero ibyo bikorwa bikaba bikorwa n'urubyiruko rero Al-Mubashirina, urubyiruko ruri mu karere ka Rwamagana. Rero nanjye reka mbifurize amahoro y'Imana. Rero abo bose twakomezanyijwe urugendo rwo gukora dawa, nanjye akenshi iyo mbonye umwanya imba ndi muri ibyo bikorwa byo kugemurira abarwayi, ariko nanone impamvu mba mbasuhuje kandi nkanabifuriza kumera neza kubera ko ni urubyiruko nayoboyeho nkaruyobora nka Amiri. Ubwo rero urumva byanga bikunda uyu munsi ntabwo nyibona umwanya kubera akazi kabaye kenshi, ariko gake gake umusanzu wacu tuwugeza aho ukwiye kuba wagira, n'iyo tutabihagereje ubwo nyine ntago uba wabonetse. Ariko ikindi tuzanafata umwanya nyine tujye tunashyiraho momo y'icyo gikorwa nyine, kuko iyo momo barayifite, ndetse tukanabaha nimero wahamagaraho nyine coordinateur ubishinzwe. Ubwo ngubwo rero ibi byose tubikora nyine mu kubaka igihugu ndetse no kugira ngo dukomeze kugera ku iterambere rikwiye umuyisilamu. Rero reka ndekera aho ngaho, gusa nabonye hari byinshi bihari bino minsi, tuzabiganiraho mu minsi iri imbere inshallah biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shanti shalom. Waba ufite inzozi zo kugura ikibanza, kugura inzu ndetse n'imitungo itimukanwa yose, gana Ukuri Real Estate Agent. Turagufasha kukurangira aho wagura ikibanza cyiza kandi ku giciro cyiza. Amazu y'ubwoko bwose, dukorera mu karere ka Rwamagana mu mirenge yose. Waba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo, twandikire kuri iyo nimero iri muri screen zawe. Ushaka icyitonderwa, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri Rwotamasimbi, aho hose turagufasha, tuguhuza n'ugura ndetse tukabahuza n'ugurisha. Ibi byose tubikora ku giciro gitoya, tubaha ubwisanzure mu kumvikana ku giciro cy'icyo kibanza cyangwa se cy'uwo mutungo utimukanwa. Icyo mwumvikanyeho natwe tukaba aricyo tugenderaho. Ibi byose tubikora dukoresheje ukuri ndetse n'ubunyangamugayo, ubunyamwuga. Ukuri Real Estate Agent turahari ku bwanyu, ngaho ni mudutume tubatumikire. Niba ufite ikibanza, inzu ugurisha, kwandikire none aha ngaha. Ntugire impungenge aho waba uri hose, twabitekerejeho, haba i Rwotamasimbi, ubwo ndavuga aba diaspora muri rusange. Dutume tugutumikire kuko turi abanyakuri, turabahuza n'umuguzi ndetse n'umugurisha. Hamagara izo nimero none aha ngaha. Ukuri Real Estate
turahari ku bwanyu. Watwandikira ku mbuga zacu Hussein w'ukuri kuri YouTube channel yacu, TikTok, WhatsApp ndetse na Facebook. Twitter yahindutse X, aho tuba tuhabaye, Instagram tutahibagiwe. Ibi byose tubikora ku bwanyu kandi tubikora kinyamwuga. Ukuri Real Estate Agent, Big Dreams in World.